Inzira iraruhije mwitange we, mutazananirwa mukigena, murya umutsima utera imbaraga, munywe no ku mazi y'ubugingo. Shalom, shalom, shalom. Yesu ashimwe cyane. Umeze neza? Nkuhaye ikaze kandi ndakunezerewe rwose. Nongiye kuguha ikaze muri ya gahunda y'isengesho ry'umunsi. Nk'uko bisanzwe ni mwene so, tuyishime. Ndagukunda muri Kristo Yesu. Ndagusengera, ndakuzirikana, nkwibuka iminsi yose kandi nkusabira konsensi. Yesu aguha umugisha, wagize neza kubana nanjye, guhagarara nanjye muri uyu muhamagaro w'iki gihe, kandi ukanyereka ko ushyigikiye uyu murimo w'Imana. Imana iguha umugisha mu izina rya Yesu. Nk'uko bisanzwe rero, ndagira ngo dusome ijambo ry'Imana hanyuma ry'umunsi, kandi turisengeremo, dutegure umunsi wacu. Imana iguha umugisha, nicyo nkwifuriza, nkwifuriza ibyiza n'ibyo nkusabira, kandi ndabizi ko Imana itazabura kutwumva no kutwumvira. Imana iguha umugisha mu izina rya Yesu. Dusome Bibiliya, turasoma igitabo cya mbere cy'Abami, ibice 19, umurongo wa mbere. Turamanuka tugera nko ku murongo wa 8 cyangwa hafi. Yesu aguha umugisha, dusome mu izina rya Yesu. Bibiliya iravuze ngo, nuko Ahabu atekerereza Yezebeli ibyo Eliya yakoze byose, kandi nuko yicishije abahanuzi bose inkota. Yezebeli irakatuma intumwa kuri Eliya, aramubwira ati, ubugingo bwawe ntabuhanya n'ubwabo ejo nk'iki gihe, Imana zizabimpore ndetse bikabije. Eliya abyumvise atyo, arahaguruka arahunga ngo yikize, ajya i Berisheba y'i Buyuda, abari wasiga umugaragu we, ariko agenda wenyine urugendo rw'umunsi umwe mu ishyamba. Ahageze yicara munsi y'igiti cy'umurotemu, yisabira gupfa ati, Uwiteka ndarambiwe, icyabimara ni uko ubu wakuraho ubugingo bwanjye, kuko ntaruta ba sokuruza ubwiza. Nuko yiryamira munsi y'icyo giti cy'umurotemu arasinzira. Agisinziriye, marayika araza amukoraho, aramubwira ati, byuka urye. Arakanguka abona umutsima utaze ku makara n'agacuma k'amazi biri ku musego we, ararya aranywa arongera ariryamira. Marayika w'Uwiteka agaruka ubwa kabiri amukoraho, aramubwira ati, byuka urye, kuko urugendo ari runini rugukomereye. Nuko arabyuka ararya aranywa, iyo ndayigendera iminsi 40 n'amajoro 40, agera i Horebu ku musozi w'Imana. Amen. Imana iguha umugisha mu izina rya Yesu. Ndagira ngo dusengere muri iri jambo. Iyi ni inkuru ya Eliya. Urabizi, Eliya ahagaritse imvura kubw'agasuzuguro. Abisirayeli bari barasuzuguye Imana, kandi icyubahiro cy'Uwiteka kikagarurirwa Bayali na Ashera kubw'ibigirwamana. Ibyo mvuze, umugore wa Ahabu, Yezebeli, yari yarazanye mu gihugu cy'ubwoko bw'Imana. Bibiliya ijambo ry'Imana ivuga ko Eliya ahagaritse imvura kubw'agasuzuguro k'Abisirayeli, aravuga ngo, kuva uyu munsi mpagaritse imvura. Niba mwajyaga muvuga ko izanwa igushwa na Bayali cyangwa igushwa na Ashera, ndaza kubibona ko iyo mvura iribuze kugushwa nawe. Ariko njye nk'umukozi w'Imana, kubw'icyubahiro cy'Uwiteka, mpagaritse imvura, ntizongera kugwa kugeza igihe nzongera nkabishakira cyangwa nkabitegekera. Imvura imara imyaka 3 n'amezi 6 itagwa. Bibiliya iravuga ngo Eliya yongera guhura na Obadiya, aramwereka, aramubwira, aramubaza ngo, mbese Eliya we, ni wowe uracyariho? Nyuma yo kuva kukageza Kereti, nyuma yo kuva kumupfakazi Eliya ahangaha, yaramaze gutuma ku bahanuzi ba Bayali na Ashera, arababwira ngo, nimuze duhurire ku musozi Karumeli, duhamagara Imana, muzane imfizi ebyiri tuzitambire Imana. Be muratambira Bayali yanyu na Ashera yanyu, genda utambire Uwiteka Imana yanjye. Nihagira Imana iri bumanura umuriro ukava mu ijuru, hadakoreshejwe umuriro, ikara cyangwa tekinike iyo ari yo yose, Imana iri bumanura umuriro ukava mu ijuru, nta mwambi w'ikibiriti, nta kara ry'umuriro dukoresheje ngo dutwike icyo gitambo, umuriro ukava mu ijuru ugatwika igitambo kigashya. Bibaye kuri Bayali, ndayemera. Nibiba bikozwe na Ashera, nanjye ndabyemera. Ariko nibiba nanira nanjye bigakorwa n'Uwite, Imana iri busubirishe umuriro, iraza kuba ariyo Mana turi gubarare tukayikorera. Simvuga ibintu byinshi, Bibiliya iravuga, ivuga iyo nkuru
ivuga uburyo abisiraheli bahuriye ku musozi Karmeli na Hanaeliya abantuzi ba bari barabanza n'abashera magana inani na mirongo itanu batambira Imana yabo barakotsora bavuze induru barikebagura bikebesha amabuye bari rabura sheri rabura Bibiliya iravuga ngo saa cyenda zigeze Eliya aravuga ngo namwe nimwuhigame mwigireyo nanjye mpamagara Imana nayo nitabikora ubwiraga ari Imana nk'izindi Eliya avuga amagambo make aririmbye bakoranije bavayire bararirimbye baravuga ngo Eliya abwira abantu ati nimunyegere haleluya Eliya ngo akora icyo agombaga gukora kitwa gusana igicaniro kugarura imitima gusanganya imitima y'Abisirayeli gusabira imbabazi ubwoko bw'Imana asa n'igicaniro azana amabuye cumi n'abiri imiryango cumi n'ibiri y'Abisirayeli donc asa icaniro aravuga ngo Uwiteka we uyu munsi bimenyekane ko ari wowe Mana ngo umuriro uva mu ijuru utwika igitambo kirashye y'amazi batutse ku gitambo arakama amabuye arashye umukungugu urashya bibiri ijambo ry'Imana yaravuze ngo Eliya abantu bose bikubita hasi bubamye baravuga bati Uwiteka ni we Mana Imana ishimwe cyane Uwiteka niwe Mana ibyo rero niyo nkuru dusomye Eliya kuko amanutse ngo akubita abantu za barabica n'abashera magana inani na mirongo itanu bose abicisha inkota n'abisirayeli bari baragiye barabanyantege nyine babandi bari mu myobo n'abandi bari barishe babandi batashaka kuvuga izina ry'Uwiteka babandi babaga mu bwihisho bavuga bati bitazamenyekana ko nsenga Imana bose ngo baragaruka biyungamo imbaraga bafatanya na Eliya ubica abantu za bari n'abashera babicisha inkota Ahabu atashe rero kuko icyo cyabaye Ahabu ahari Bibiliya iravuga ngo abitekerereza Yezebeli niyo magambo twasoma Yezebeli ngo abyumvise ibintu Eliya yakoze ngo ahita atuma intumwa n'uburakari bwinshi ngo abwira Eliya aramubwira ngo ejo nk'iki gihe abahanuzi banjye babare n'abahanuzi banjye bashera wicishije inkota ubugingo bwawe n'intabuwanya n'ubwawe Imana zanjye ubwo kandi aravuga izo ngizo zabuze imbaraga zizabimore ndetse bikabije Bibiliya yaravuze ngo Eliya yumvise ayo magambo aratinya arahaguruka arahunga kugira ngo yikize ni Eliya w'intwari ni Eliya w'ukuboko k'Uwiteka ni Eliya ufata ukoranye n'Imana ariko agira ubwoba aratinya nabwiye abantu mu gihe cyashize ikibazo si ugukosa kuko ukora wese yakosa kuko utaragize ikosa nuko atigeze agerageza kugira icyo akora nuko rero no kugira intege nke si ikibazo gikomeye ikibazo gikomeye ni ukutiyungamo imbaraga ego Eliya arahunga ajyana n'umugaragu we ngo arahunga ageze i Berisheba y'i Buyuda nabwo ngo arahamusiga aramubwira ati guma aha ngaha ngende Eliya ajya kwiyahura mu kinyarwanda cyiza Eliya intege nke ziramujyana zimugeza munsi y'igiti cy'umurutemba afite amakuru y'uko cica uwo amakakama yacyo agwiriye apfa Eliya aryama munsi y'icyo giti aravuga ati reka ntegereze gupfa abwira Uwiteka amagambo abiri ijambo rya mbere aramubwiye ngo ndarambiwe ijambo rya kabiri aramubwira ngo icyabimara n'uko wakura ubugingo bwanjye kuko n'ubundi sindi utabasokuruza ubwiza nabo mbese nk'abaze ngo nabo barapfuye ubundi iyo satani ashaka kwica umuntu amugarurira ibihanga byabo yishe ibihanga by'abanyantege nke ibihanga by'abarangije nabi ibihanga by'abarangiye iherezo ryabo rikaba ribi ndashaka ko dusenga muri iri jambo tubwira Imana ngo iki gihe utwongere imbaraga iki gihe udusubizemo intege iki gihe dusubirana ubutwari yego Eliya aryamye munsi y'igiti cy'umurotemo ndashima Imana ko itagereka abantu bayo itagereka ubwoko bwayo intwari zayo izikurikirana Imana ngo yohereza amareku uzanye agacuma k'amazi n'umutsima utaze ku makara yego amazi y'ubugingo n'ijambo ry'Imana ngo aramwegera mukoraho aramubwira ngo byuka urye kandi unywe kuko ntabwo iki ari igihe cyo gupfa ahantu abantu b'Imana kenshi bagira intege nke niho Imana ibasanganiza imbaraga zayo kugira ngo bongere babe intwari zayo yego bakorane n'Imana iby'ubutwari Bibiliya iravuze ngo Eliya arabyuka ararya aranywa naranezerewe ari umuririmbyi waririmbye yaravuze ngo muze mwenyine twiyerera ni igitero nshaka kuvuga ngira ngo ni icya kabiri yaravuze ngo
Inzira iraruhije mwitangewe mutazananirwa mukigena murya umutsima utera imbaraga munywe no ku mazi y'ubugingo. Eliya arabyuka ararya aranywa, umva ikintu kibaye ngo arongera ariryamira. Niba wakavuze ati ibi urabikoze ariko ntabwo nshaka, sinshaka gusubira mu muhamagaro, sinshaka kongera kubikora. Izi ntambara zizanwa n'umuhamagaro sinshaka kongera kuzijandikamo. Oya oya pe oya rwose, ibyo nahuriyemo nabyo mu murimo, ibyo nahuriye nabyo mu muhamagaro, ibyo nahuriye nabyo muri inzira, oya ngo arongera ariryamira. Ariko umva umuririmbyi witwa Israheli ukuntu yaririmbye, yaravuze ngo zanzandiko zo kuguhugura wari wagiye urazita, ariko kubw'urukundo nkigukunda nkwandikira urwa kabiri. Biba yavuze ngo marayika arongera aragaruka ubwa kabiri amukoraho nanone, kandi aramubwira ngo byuka urye kandi unywe. Nshuti yanjye, ni umuhamagaro waretse imirimo, waretse ibi bintu byakuzana intambara wavuze ngo ntuzasubiramo, ndakwinginze marayika arongera aragarutse ubwa kabiri akuzaniye agacupa k'amazi n'umutsima utaze ku makara, ari ryo jambo ry'Imana. Kuba unyumvise muri iki gitondo, kuba unyumvise kuri uyu munsi, kuba unyumvise marayika yongeye kugutumwaho arakubwira ngo ngera ubyuke, ongera ubyuke, ongera uhaguke, ongera ukora umurimo w'Imana, subirana imbaraga, subirana imbaraga wakuboko k'Uwiteka we, wa ntwari y'Imana we, ongera ubyuke, ongera uhaguke, wicike intege, wicike intege, wicyambaye umwambaro w'urugamba, ntakwiye kwirata nk'utabarutse awukuyemo, oya, ongera usubirane imbaraga, ongera usubirane ubutwari, mbese ntujibuka ko ari wowe Imana yakoranaga imirimo nayo mu gihe cyashize. Ntabwo byibuka, ongera uhaguruke dukorere Imana, ongera uhaguruke tuvugire Imana, ongera uhaguruke dukore imirimo myiza yo gukiranuka ishingiye ku ijambo ry'Imana. Imana iracyagukeneyemo intwari itabara abandi, kuko abajyana na Yesu gutabara abandi niba azagabana umugisha w'Imana. Wicogora winanirwa, amajwi ya Yezebeli n'abambari be ye kuguca intege, amajwi ya Yezebeli n'abakorana nawe n'intumwa ze ye kuguca intege, subirana imbaraga twongere dukorere Imana, uri intwari y'Imana wakuboko k'Uwiteka we, ni wowe Imana ijya ikirisha benshi. Ndakwinginze ongera ugaruke, ongera wiyungemo imbaraga, subirana imbaraga, subirana ubwema, subirana ubutwari, twongere dukorere Imana mu izina rya Yesu. Ndashaka ko dusenga. Eliya ngo mareke amukozeho arongera ararya, ngo amare kurya aranywa, kuko yaramubwiye ngo byuka urye unywe kandi ukomeze ugende, kuko urugendo ni rurerure kandi rubagukomere. Bibiliya yavuze ngo iyo nda Eliya amaze kurya ya kabiri ngo ahigendera iminsi 40 n'amajoro 40, bivuze ngo nawe imbere yawe hari iminsi ugomba kumara, hari igihe giteganijwe urino ndina twembi nge nawe. Nuko rero iyo minsi Uwiteka tuzaniye umutsima utaze ku makara n'agacuma k'amazi ngo bizatuma z'iyo minsi dusigaje inaha dukorera Imana tukiri intwari z'Uwiteka. Ndagira ngo dusengane Imana. Iki cyumweru ugiye gutangira, uku kwezi winjiyemo, uyu mwaka uba umunyembaraga, usubira n'imbaraga, ukora ibyo twari nka mbere, ukorera Imana nka mbere, usubira n'imbaraga, uba intwari y'Imana, wicogora, wicika intege, wibivamo, wibirekura, wibireka, wibireka. Intwari zose zo mu bumana zagiye zigeragezwa n'ibihe. Ibihe bizashika abami bahinduke, abantu benshi bazibagirwa rya jambo ry'ifatiro z'isi, mwibutsa abasigaye begere ya ntebe bitwaje intwaro zose z'ukuriwe, tuzamuke wa musozi wera we. Ndagira ngo wiyungamo imbaraga tuzamuke tujye kuri wa musozi wera. Imana iracyagukeneyemo intwari yo gukorana nayo. Imana iguhe umugisha mu izina rya Yesu. Ndagira ngo dusenge. Wireke imirimo yo gukiranuka. Hari imirimo wakoze mu minsi ishize barakuvuga, hari imirimo mu minsi ishize wakoze, hari ibyo watanze babikurogeramo, hari ibyo watanze barakuvuga, hari ibyo wakoze
wicika intege, wireka imirimo yo gukiranuka. Ego, nubwo intambara ikurusha, reka gucogora. Amina. Hari ubwo inzira yaba itagaragara hamaze kuba mukabwibwe, wicika intege, tega amatwi. Yesu nibwo avuga mu makuba, aravuga ati ngende kumwe nawe, ujye umuhanga amaso. Ndagira ngo dusenge Imana mu izina rya Yesu. Wicogora, wikisabira gupfa, wikiyahura, wijya munsi y'igiti cy'umutemo, wireka umurimo w'Imana, kuko nabyo ni ubwiyahuzi. Kureka umurimo w'Imana, nabyo ni ubwiyahuzi. Nshuti yanjye, kureka umurimo w'Imana, nabyo ni ubwiyahuzi. Kureka gukora imirimo yo gukiranuka, nabyo ni ubwiyahuzi. Ndagira ngo ufatanye nanjye dusenge isengesho, tubwire Imana ngo dusubizemo imbaraga, ko twifuza kongera kuba intwari zawe, turashaka kurabagirana, turashaka gusubirana intege, turashaka kongera gukorana n'Imana nk'uko byahoze. Wa ntwari y'Uwiteka we, ongera usubiranemo imbaraga. Mana, mu izina rya Yesu Kristo, turagushimiye ko uri Imana ivuganiye natwe mu ijambo ryawe. Izina ryawe nirihimbarizwe iri jambo uduhaye muri uyu munsi. Turagusabye Jehova, intege nke zacu aho ziri niho imbaraga z'Imana zuzurira. Turasenze mu izina rya Kristo Yesu ngo ubwo ibihe biducogoje, ubwo indwara zicogoje abantu, indwara yari imucogoje, ibihagazemo byari bimucogoje, Isirayeli yaravuze ngo imvura iracyagwa muri ya mihana, izuba riracyarasa, bivuze ngo hari ubwo uyu muntu yaba ari mu gihe cy'izuba rimaze nk'iry'ubutayu. Ariko nubwo bimeze bityo, aravuze ngo ibihe ntibikakumara imbaraga z'umutima. Turasenze mu izina rya Yesu Kristo, mu bihe bikomeye, mu bihe biruhije, mu bihe bigoye, ujya wiyereka intwari zawe, ujya wiyereka abera bawe. Yesaya yaranditse abahanura ibice 47, yaravuze ngo yewe Yakobo Isirayeli we, niki gituma uvuga ngo Uwiteka ntarebe inzira zanjye, ukavuga ngo ibyanjye Imana yanjye irabyirengagiza? Urabaza Uwiteka we, ubaza Yakobo, ubaza Isirayeli, urabaza ngo mbese nturabyumva, ese nturabimenya? Uwiteka uhoraho, umuremyi w'impera z'isi, Imana ya niruha nirambirwa, ubwenge bwayo ntiburondoreka, niyo iba intege abarambiwe, nutibashije ikamwongera imbaraga. Niko Eliya avuze ari munsi y'igiti cy'umurotemu, aravuze ngo ararambiwe, ashobora kuba yararambiwe, ariko ni wowe uha intege abarambiwe, ni wowe wazanira agacuma k'amazi, ni wowe wazanira umutsima utaze ku makara. Turasenze muri uyu munsi wacu, uduhe ijambo rihembura, uduhe agacuma k'amazi mu izina rya Yesu Kristo. Weguye, weguye, wegure izi ntwari zegamye, wegure izi ntwari zicaye, hagurutse izi ntwari zarambaraye. Ndasenze mu izina rya Yesu Kristo, uyu mwene data wari ucitse intege, wari ubaye nk'uwiyahuye, haretse umurimo w'Imana, haretse imirimo yo gukiranuka, uruvugo rumukuye muri korari, ibikomeye bimukuye mu itorero rye, asa n'umuntu ugiye kuba nk'ugiye mu ishyamba rya wenyine nk'uko Eliya byari bimugendekeye. Ndamusengeye mu izina rya Yesu, amakuba ashyize kera ntakwiye kugambura izi ntwari. Ndasenze mu izina rya Yesu, umwongerere imbaraga Jehova, umwongerere imbaraga, yiyungemo intege, umwohereze agacuma k'amazi n'umutsima utaze ku makara. Umurinde, urinde ubugingo bwe, umurindire umumaro, kuko aricyo Satani ahiga, ahiga ngo amwicire umumaro. Mu izina rya Yesu Kristo, ndasenze muri uyu munsi imbaraga z'Imana, ubutwari buvuye mu ijuru bwongere bugaruke kuri we, kuko ari ya ntwari yawe, ni kwa kuboko kwawe mwakoranaga. Ndamusenge mu izina rya Yesu, ibihe, ibihe bye kumumara imbaraga z'umutima. Ndasenze mu izina rya Yesu, nasubizwemo intege nshya, nasubizwemo intege nshya, niyongere abe intwari y'Imana. Ehehe, yigeze yica ibiyoka, akandagira imbuma na sikoropiyo, yigeze yirukana abadayimoni mu izina ryawe, akoresheje itegeko mu izina rya Yesu Kristo. Yafashije imfubyi, yahembuye imitima, yagiye aramira abagwa. Ndasenze mu izina rya Yesu, ngo imbaraga z'Imana zikomeye zenterivone zirokora ubugingo bwe, ko araguye mu gihanamanga, yari yicaye munsi y'igiti cy'umutemu, yari yiyahuye, yaratse umurimo w'Imana, kuko kureka nabwo ari ubwiyahuzi. Ntiwamureba neza, ntiwamureba neza, ntiwamugwa neza, ndabizi kandi ibitabica.
icyo n'abadayimoni bashatse kumuprofita ngo bamwicire umumaro, bamwicire mu ntege nke, bamurangize. Ariko ndamusengeye mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga z'Imana zikomeye zirakuriwe umbereye none. Imbaraga z'Imana zikomeye zimufata ukuboko zimuhagurutse. Ndasenze mu izina rya Yesu. Yewe Eliya we, jukurye ongera umwe. Iri jambo rishobora kuba atari rwa mbere uryumvise, iyi mbuzi ushobora kuba atari rwa mbere kugezaho Eliya we, ariko kubwo urukundo Imana igukunda ikwandikira urwandiko rwa kabiri, ikoresheje marayika bwa kabiri. Ongera ubyuke urye, ongera ubyuke unywe, kandi ntiwongere ngo uryame, ntiwongere ngo uceceke, ntiwongere kumera nk'utabyumvise. Genda kuko urugendo ni runini kandi ruragukomereye. Ndasenze mu izina rya Yesu. Imbaraga z'Imana zikomeye zikorere kuri uyu mwene data. Ijuru rya telefone, ijuru ritanga ibiguzi, ijuru ritanga ibihugu, ijuru ritanga abami, ijuru ritanga ingabo. Mu izina rya Yesu Kristo, ubugingo bwa mwene data, umumaro we wongere uboneke. Ndasenze mu izina rya Yesu. Yewe Eliya we, yewe Eliya we, yewe Eliya we, yewe Eliya we. Tubyibuka ko wahagaritse imvura mu gihe cyashize, tubyibuka ko wongeye ukayigusha, tubyibuka ko uko yagasuzugwa ku Uwiteka akongera kubarirwa agahabwa icyubahiro. Niwongere wiyunge mu imbaraga kuko urugendo ni runini kandi ruragukomereye. Nasenze mu izina rya Yesu. Amaboko y'Uwiteka atari magufi asange uyu mwene data aho ari, aho agorewe, aho ababariye, aho aruhiye, aho aririra, aho aburwongera, aho nihira. Imbaraga z'Imana zimwongeremo imbaraga kuko Satani yarazi mumaze. Ariko Uwiteka niwe uha intege abarambiwe, utibashije akamwongera imbaraga. Sindagize urushye rero Jehova, umugeze aho wibwira kumugeza i Horebu ku musozi wawe. Ndagushimiye Mwami Yesu ko utugiriye neza. Ashobora kuba ari ibihe bibi, ashobora kuba ari ibihe bigoye ahagazemo bya nonaha, afite ibibazo bikomeye, afite amadeni, afite indwara, afite amacyamunara, afite abamutugarika, afite ibibazo bikomeye. Ndafatanya nawe gusenga mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga yose yamumazemo ibihe, imbaraga yose yamunanije muri iki gihe, imbaraga yose yamukamuye ibyiringiro bikamuvamo, ndayikubita. Ndasenya ibihome, ndasenya ibikuta, ndasenya inyubako zose zubatswe n'abadayimoni ku buzima bwe. Mu izina rya Yesu Kristo, akwiye guhaguruka agasubirana ubutwari, agasubirana imbaraga. Ndasenya ibikorwa byose byubatswe ku buzima bwe mu izina rya Yesu, biziye bigambiriye kumunaniza, kumurangiza, kumwica, kumunagonora, kumukura mu mwuka ngo ibihe bishire. Mu izina rya Yesu Kristo, imbaraga z'Imana zikomeye, imbaraga z'Imana zikomeye zikorere muri we uhereye uyu munsi, yongere asubizwemo imbaraga nshya. Kuko abasore mugenda bazagenda baruhe, bazacogora rwose bagwe, ariko abategereza Uwiteka bazasubizwamo intege nshya. Nibyo sabiye mwene data, umugirire neza, umwambike imbaraga, umushoboze abe intwari yawe no muri iki gihe. Urakoze kubidukoreye, urakoze kubiduhaye, urakoze kubitugiriye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Imana iguhe umugisha, Imana ikurambure amaboko, wumve usubiye mu butwari n'imbaraga. Imana iguhe umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Amina. Nitwishime ugukunda, kuzirikana, gusengera kandi ukwiye ku minsi yose nusabira uko nsenze, kandi Imana izagusubiza uko nkusabira. Imana iguhe umugisha mu izina rya Yesu. Amen.